Turabaramukije inshuti bavandimwe abakunzi ba CNTR Kongosha aho muherereye mwese, tubaha ikaze kandi dushimira mwebwe mwese abahisemo gukora subscribe na share na like ndetse na comment zanyu tuziha agaciro cyane. Turabubaha kandi murabe ingenzi kuri twe mwebwe mudukurikirana umunsi ku wundi buri munsi, mudahwema kudukandira subscribe ndetse mudahwema gukanda like. Imana ibaho umugisha. Tudatinze rero amakuru yacu reka tuyahere mu karere ka Minembwe aho bivugwa kuko uyu munsi wa none humvikanye urufaya rw'amasasu. Abantu babanje kuvuga kuko kuri zero habaye intambara cyangwa se kuri zero barashe, ariko kuri zero nta mahoro nta kibazo nta byabaye, ahubwo aho intambara yabereye ni muri Nyaruhinga. Ni kuvuga muri Nyaruhinga batahazi ni haruguru y'Igakenke ikibira gitegeranye na Mukoko uzamanuka uja kwa Murima. Aho niho muri Nyaruhinga ahantu bakundaga kuja kuri rezo cyane cyane kuba tahazi, niho habaga rezo, hafataga rezo z'i Burundi ndetse hagafatana rezo z'i Buvira. No kuvuga ni muri iriya misozi yunamiye kwa Murima uzamanuka uja za Uvira na za Fizi n'ahandi. No kuvuga muri Nyaruhinga uhagaze hejuru mu marango urangiza neza Bujumbura, urangiza Tanganyika, ni hejuru ya Minembwe kandi uri haruguru y'Igakenke. Aho niho muri Nyaruhinga niho habereye imigwano. Bivugwa kuko ari ababembe cyangwa se abazarendo binutse na FARDC binutse bava kwa Murima bashaka gutera Minembwe, basanga abasore bigwanaho bari maso muri Nyaruhinga baragwana. Aho baje kubasubiza inyuma barasaba barabakonkobora, barasaba binjira ibibira nanone bya Nyaruhinga. Uko niko bimeze rero. Ahandi havugwa imigwano kugeza ubu ni mu karere ka Rugezi. Nanone ni Mayimayi nko twababwiye ubushize, ni Mayimayi na FARDC n'abazarendo. Mayimayi zitandukanye zinutse mu Rurenge nizo zateye mu Rugezi, ariko nanone abigwanaho abo twavuganye batubwiye ko nta kibazo bafite, nta nubwo bafitiye abarundi n'abazarendo na FARDC, ntabwo babafitiye rwose, bihagazeho. Kandi ibitero byose biza kuza cyangwa se baza kubigaba kera imipango yabo yamenyekanye, bikagora kugira ngo babe botsinda urugamba. MRDP twigwaneho igatsinda urugamba rwose, niyo mpamvu batsinda urugamba rwose bagwanye. Nanone sindi jenyine hano muri studio, ndi kumwe na uri muri studio cyangwa se uri ku buhanga bw'ivyuma, Murame Christophe, nawe turaguhaye ikaze hano ku makuru yacu uyu munsi wa none. Nanone kandi dukomereza mu bice bya Warungu hakomeje kuba imigwano, aho bivuga ko FARDC baje kugerageza ko baswa kwigarurira turiya duce two muri zone ya Warungu, ariko nanone baje kuhakura isomo cyane, aho bitaje kubahira. Katanyama zagiye zinjirayo FARDC twagiye tubona imirambo, ndetse tubona ukuntu bagiye bakubitwa cyane, baraswa bikabije cyangwa se bimwe ushobora kuvuga ngo ibi bintu bazabiretse cyangwa se bazabivuyemo bagaheba, kuko abo bagwana nabo AFC bamaze kubarenga imbaraga kandi bagerageje ubutabazi bwose bashoboye. Bazanye intera hamwe, bazana abarundi, bazana abazarendo, babambika amateni, babaha imbunda, baja ku rugamba, ariko nanone bikakomeza bikanga. Bazana n'abandi bambari batandukanye. Mu giheho twigeze kubona ya ntambara ya Goma, abacancuro bahambiriye utwabo, Sadeke irahunga, bakurayo akaguru baravuga atanga nta bukiriro buhari, ndi twabishobora ibindi twabivamo. Kumva se izo ngabo ziri hariya zo zishobora cyangwa se zishoboye? Ni mu gihe rero nkuko twabibabwiye ku munsi w'ejo, twababwiye ko tuza kubabwira andi makuru nanone y'agatsiko kitwa Akagara ko basubiranyemo ku ifungwa rya Lieutenant General Pacifique Masunzu wajanwe i Kinshasa, ajanwa mu mwanya utari mwiza cyangwa se mu maboko atameze neza, niko twahita ya chef d'état major. Ubwo twavuga ngo Akagara kasubiranyemo, ni ukuvuga kuko twagiye twumva amarikodi yabo, tuzaza kuyabategeresha undi munsi. Uyu munsi ndabona nta mwanya tuyafitiye kuko twaje kuripotinga amakuru y'intambara iri kubera mu karere kacu ka Minembwe. Aya Akagara tuzaba tuyavuga nyuma, ariko reka tubakonjorereho ku ncamake. Naho uwitwa musore bugira indi zina rye azayitwa Mugema, yaje kuvuga ngo ruyaha, avuga akagambane kabaye kuri uyu Lieutenant General Pacifique Masunzu. Ubwo tuvuze Mugema n'umwe mu banyakagara cyangwa se umwe witaga umuyobozi mu banyakagara, avuga kuko ari abapatriote, bakaba basa n'abatumvikana n'ababo. Avuga kuko inama yabereye kwa ministre nyakubahwa Gisaro ivugwa kuko ifungwa rya Lieutenant General aribo bariri inyuma cyangwa se aribo bamureze ibyo bamurega
bavuga kuko ari ibikundi bishaka gucikamwo mu gihe record y'uwitwa Mugema ntawe tuzaduharanga nta no tuzatuvuga ibyo atavuze dufite fact dufite ama record yiwe nubwo tutayaplay inzu nyine ariko tufite n'igihe tuzayaplayinga mukayumva hari igihe cyayo avuga kuko inama ari akagambane kabaye ko kugira ngo bafungishe Lieutenant General Pacifique Masunzu inama yabereye kwa Ministre Bisaro arabivuga cyane arabisesengura tuzaza kubitegereza bivuga wenda twakabyamwo bimwe cyangwa se tukibagirwa bimwe mu byo yavuze ariko iryo ni deni bahaye nzaza kubibategeresha hano uwitwa nanone Enoch Ruberangabo ntiyagashigwa aramusubiza avuga kuko ati bagomba kuja gusuzumisha nicyo cyadutangaje kuntu bagomba gusubiranamo bakanatukana umuyobozi nka Enoch Ruberangabo akavuga ngo bagomba kuja gusuzumisha Mugema ngo yagwaye mu mutwe ngo ibahavuga ngo ni kinyoma ngo rero ngo hari igihe ngo ashobora kuba yagize trauma ngo bagende bamwegere bamurebe urumva nibo abantu bakoranaga bya hafi ariko byadutangaje kuntu basubiranyemo bitana ba mwana ntabwo tuzyifuza kandi ntabwo tubyishimiye ariko rero ibi biraganisha kuko ibyo tubabwira mugomba kubyumva kuko ari ukuri mugomba gushira hamwe mukamenya ikibazo umunyamurenge afite mukamenya umwanzi w'umunyamurenge tukagwanira hamwe twese twifuzaga ko twese twasenyera ku mugozi umwe tukagwanira hamwe tukagwanya umwanzi twese uri utwunamishije inkota cyangwa se uturi hejuru tukamugwanya twese umunyamurenge turi umwe tuvuga rumwe twishimanye tukaza tureka gucana imbere n'inyuma hirya no hino ahubwo tukaba umuntu umwe uko niko byifashe rero intambara iri muri Nyaruhinga umwanzi yasubiye inyuma cyangwa se FARDC n'abazarendo basubiye inyuma bahunga naho mu Rugezi yo haracari imigwano nanone uko byagenda kose turaza kubabwira ayo makuru sinzi niba mwe neza atari ikibazo yabaza uri ku buhanga bw'ivyuma Christophe Murame nawe wagira icyo uvuze ku makuru uyu munsi wa none nimba hari n'ibindi bibazo bijanye na politike iri kubera iwacu wabazaho cyangwa se wagira icyo uvugaho. Ego urakoze kuri uyu mwanya mwiza duhaye ikibazo cyanje cya mbere kirabaza kiti ese uru rugamba twigwaneho irutsinda kuzihe mbaraga ishingikirije iki kubera ko igwana n'imitwe myinshi hari FDLR hari abamayimayi hari abazarendo ni irihe banga bafite muri intambara? Urakoze cyane ubajije ikibazo cyiza cyane ni ukuvuga ngo ingamba zose twigwaneho yagiye igabwaho tahantu twigeze tubona bavuga ngo leta ngo yabirukanye cyangwa se yahishubije kuko wabonye umunsi batera Minembwe igitondo batera Minembwe ni nacyo gitondo bayifashe bayirukanamwo leta izo mbaraga rero bakoresha uvuga cyangwa se ubajije tazinda ni ukuri ni ukugwanira mu kuri ni izo mbaraga gusa bagira usibye ko bagwanira kare ni ukuvuga ngo bagwanira iwabo kandi bagwanira karengane kawe iryo niryo banga bakoresha gusa kugira ngo batsinde urugamba nuko bagwanisha ukuri. Urakoze ku gisubizo cyiza utanze. Ese leta y'u Burundi yo ifite nizihe nyungu ifite kuri Murenge nta bankiriyo nta barabara dufite rizimo nta wenda bivuga nta kirombe cy'amabuye cyangwa se cya gold gicukurwa hariya mu Minembwe nta peteroli nta mashanyarazi na connection ya telefone ni ibibazo kugira ngo wumvikane n'umuntu uri iwacu. Ese abarundi ni iyihe nyungu bafite muri intambara iri kubera muri la misozi y'iwacu Murenge? Urakoze cyane ubajije neza ku nyungu z'abarundi cyangwa se ku nyungu za leta y'u Burundi zifite hariya mu Minembwe. Hariya mu Minembwe ho urabona iyo ufite ibyashara ubigurisha gutandukanye hari igihe ubwirira ari y'ibyo udafite ukaba wabona bigurisha haza umukiriya nimba wewe ugurisha imyenda cyangwa se amahuzu umukiriya yaza ashaka ikirato ukamwumva ukimugurishaho kandi ntacyo ufite ni ukuvuga ngo leta y'u Burundi hari agreement cyangwa se hari amasezerano yagiranye na leta ya Kinshasa icyo leta ya Kinshasa yabemereye kubaha titukizi kiri mu ibanga cyangwa se umubare reka tuvuge ngo umubare w'amafaranga yabemereye cyangwa se umubare wa peteroli bagomba kuyora hariya muri Kongo tituzi ariko icyo tuzi cyo nuko hari agreement ya leta y'u Burundi na leta ya Kinshasa rero kugira ngo baroze intambara hariya mu karere ka Minembwe nuko handi habananiye ntambaraga bafitiye ibice biri ariko amakuru dufite nuko u Burundi buri mu bihugu bikenye ngo ku munsi buri muturage arya $1
ubwo rero nyine burashaka kwihimura, urashaka kuzamura ubukungu bw'igihugu cyabo baciye muri Kongo. Ni ukuvuga ngo ko baracuruza abanyamurenge. Urakoze cyane. Icyo nakubaza, muri leta ya Kongo dufitemo amajenerale akomeye kandi yakagombye gufasha ubwoko muri uriya misozi y'umurenge harani iwabo, nubwo ari amajenerale bakuriye hariya barahazi kandi bazi ibyiza twigwaneho iri gukora, sibyo? Ni iki wabwira nk'amajenerale cyangwa se aba bantu nanone bitwa na Kagara bari mu gufatanya na leta ya Kongo ndetse n'abarundi kurwanya ubwoko kubukura hariya imurenge? Wabivugaho iki umwanya? Urakoze cyane. Urabona uvuze ibintu bibiri, uvuze leta y'u Burundi, uvuze abasirikare b'abanyamurenge amajenero abarizwa muri leta ya Kongo, uvuga na Kagara. Ni ukuvuga ngo ibyo ni ibintu bibiri. Abasirikare b'abanyamurenge bari muri leta ya Kongo nta kindi twabivugaho. Igihe nikigera bazasanga abandi. Ubundi babajije Rusake ngo se nukubera iki ubika, iravuga ngo izibika kubera ko igihe ivyiyumvamo biraza ikabika. Ni ukuvuga ngo amajenero n'amakoloneli n'amakapiteni n'abandi basirikare bo hasi b'abanyamurenge bataraje muri twigwaneho, suko atari abanyamurenge kandi suko wenda ari twe duhaha ikibazo dufite kubarusha, baragihaye ariko nta handi bari muri leta. Ni ukuvuga ngo uzuza wumva kuswe na leta azosogenda, n'abandi dufite bari muri twigwaneho ubu nyine bavuye muri leta, bari baba muri leta nabo igihe carageze baragenda, n'abandi igihe nikigera bazogenda, kandi nutazogenda azoguma aho ari, wenda anyuzwe naho ari. Naho Akagara ubundi iyo uhawugwana udafite abapoza ni kwa Afrika, ubu nyine amatora atarimo umupoza ntari mu kumera neza, hari gukora sambura bakazana umupoza ariko udafite imbaraga. Bamara rero bakavuga ngo batsindanye amatora amakurusa 98 muri Tanzania. Muri Tanzania ubundi ni ukuvuga ngo intambara itarimo umupoza ntibi ni intambara, ntibimeze neza, ntiwakumva ko urwo rugamba warutsinda, uratsindane. Ni ukuvuga ngo twibane ko baragwana, nibatsinda bazoba batsindanye n'Akagara bagatsinze kose. Ni ukuvuga ngo nta mbaraga gafite, niyo mpamvu hari umuntu w'Akagara wari wumva usibye wenda Muniga Ntama wari uvuze, hari undi w'Akagara wari wumva wari waje siritere ngo aje kugwana. Erega na Muniga Ntama ntagaragara official, agenda akurura wabonye abana ejo bundi yagiye arafata iriya mu Minembwe arababesha ngo baze ngo abaheze ubuhungiro, ngo abaheze aho bahungira, arabazana ngo ariko bazana abaroha muri leta, aje kubashira ku ma media ngo bavuge kuko bacitse ngo bari bafashwe nabi muri tarafata. Ndibaza ko wenyine atarafata imbune ngo aje ku rugamba ngwane, kuko ntituramubona yambaye iteni ngo aje ku rugamba ngwane. Ni ukuvuga ngo karagwanisha media, karafata abana b'abahungu akabazana hali akabahenda ngo karabashakira ubuhunzi ngo bave muri twigwaneho. Yamara kubazana kandi akagenda kazana babana badashoboye, babandi bananiwe, babandi badafite ubumenyi. Ariko umuntu ufite umumenyi cyangwa se umusirikare wa twigwaneho uri ku rugamba uhagaze tiyohendwa na Muniga Ntama. Abo nibo rero Akagara nikamara gutsindwa, ni ukuvuga ngo ko twigwaneho kiragwana intambara igwana na leta n'abazarendo. N'Akagara ko n'amagambo ntagahari. Ikindi nkubaza umuhanyi wanje niki ubona cyo utanga amahoro muri iriya misozi miremire? Ikintu cyotanga amahoro gusa no kwicara abantu bakaganira, ibyo baganire bakabishira mu ngiro, bakabishira mu gaciro. Atari bige byo kuvuga ngo Gisegeti yagiye Doha ngo yigendeye wenyine ngo yazanye ubushize. Reka ngweze nk'urugero, Gisegeti yavuye Doha basinyije ibiganiro byari biri Doha, basinyije kuko agiye kurekura imfungwa zose ziri mu ruhande rwa AFC M23 na twigwaneho. Nabo bavuga kuko batazongera kugabaho leta ibitero, kandi nabo bavuga kuko abo bafite ba leta bazobarekura. Bikiraho AFC M23 na twigwaneho bahangura ikosi y'abantu ibihumbi niba ari 7 niba nibuka byari bipasinze, ngo bipasinge Gisegeti abiboneye amavuga ngo yisubiyeho ngo ntafungura imfungwa ngo babanze bamuhe ngo bari abasirikare ba pasinze. Yari yabatereninze. Nibyo gari rero ugomba kwibaza. Abandi bakoresheje ikosi baratereninze, abasirikare barapasinze ba AFC. Numara ngo babaguhe bariko bagukoresheje just training, abo ufite ubamaziki ubahemba gute? Nico rero ukwibaza kuko nabafite ntabahemba bihagije. Mubuto nimba abaza amateka ya Kongo, Mubuto niwe wigeze kubwira abasirikare b'Abakongomani ngo iyo mbunda yawe
ngo nizo iguye. Ubundi bivuga kuko ari we wazanye strategy zo kunyaga kuko bamusabaga umushahara arababwira ati iyo mbunde yawe niyo umushahara wawe no kuvuga ngo kerwa yarababwiye ngo umunyage nuko rero niko byifashe muri Kongo naye kizorangiza iriya ntambara kuko wari ubibajije nta kindi niba ibiganiro baganira uwakabishize mu ngiro ari chef ari we mukuru w'igihugu President Felix Tshisekedi bikamunanira kubishira mu ngiro akisubiraho ubwo rero intambara izorangizwa n'isasu ariko urebye usomye amateka ya Kongo ararengana ufashe Mzee Kabila siwe wazanye aya macakubiri yo kwanga abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda abatutsi muri Kongo muri rusange igihe cya Laurent Désiré Kabila urabizi ko atamaze imyaka myinshi ku butegetsi igihe yahama imyaka 2 kuzana ibi by'urwango yarabizanye ariko yajanye nabyo ari he ari mu gitaka none kubera iki twoguma kugendera mu butegetsi bwashize butakibaho kubera iki tutoza n'indi revolution nibyo wumva rero ngo aba revolutionnaire nico rero duharanira ikindi kibazo mbona niki nje reka mbazi iki kibazo tubariza n'abanyamahanga aho bari batandukanye abanyamurenge dufite abantu bafite ubushobozi kubera ko igihugu kivuze ngo kigiye gukora impinduramatwara hagaragara ibintu bigera muri 3 bikomeye habo bumwe hakaba ubumenyi hakaba n'uburyo bujanye na finance sibyo nubwo twahunze wenda mbona abana b'abanyamurenge bakagombye guko twese ko twagesha ku rugamba bakiga hakaba biga politike hakaba biga gutwara imodoka hakaba biga kuzikora hakaba n'abaengineer hakaba no twika makara kubera ko azokenekwa hakaba n'abiga ubupilote ahasigaye abanyamurenge tugashira hamwe bagashora amafaranga mu bana b'abanyamurenge barangiza ku gitekerezo cyanje bakigishwa amateka y'abanyamurenge intwari zikandikirwa n'ibitabo abana bakabisoma none ubu nyine umuntu asigaje muri Israel ngo yabonye ngo muhumetso wa Dawidi ese Dawidi yari kudutwara iki mu minembwe yari kudutwara iki uri mu gusanga gusaba biga amateka y'abandi kuko tutokwiga yacu ngo general makanika uniform ye dukori inzu izayinjiza abatouriste cyangwa se abakera rugendo baje kureba intwari z'umurenge kuko dukomeza gusoma iz'abandi kandi ukumva turabyishimiye go bakoze ibyiza kuko tutavuga bacu dufite bakoze ibintu bigaragara kandi bakoreye ubwoko ijambo nijya mwiranje urakoze baba murame urabona nk'ibyo bintu wari uvuze nibyo abanyamurenge tubirimo ntabwo twogaragaza ibyo twize cyangwa se ibyo twadukora hano amahoro ataraba mu karere k'iwacu kuko ntaho twobikorera ubu nyine hari intambara dufite abantu bagiye muri za Amerika ntabwo bajyamye ntibacecetse nguhaye urugero rwihuse mutoya reba umukuru cyangwa se perezida wa MRDP twigwaneho Dr Kanyiki already namaze kuvuga ko ari docteur none se uribwira ngo kuwangaje abaganga cyangwa se abadokiteri hariya bizotugora kera dufite dokiteri mukuru kandi ari nawe noneho president w'icyaha ari nawe na traininga abandi biga ikiganga uwo numwe narimvuze asandi cyane uwo numwe narimvuze muri Amerika hari abasore bari mu gisirikare b'abanyamurenge cyane iyo ni imyuga babiga hari abandi biga imyuga itandukanye n'ibindi hano muri Kenya hari abantu bizi imyuga bafite ibintu bitandukanye nkanje uragira ngo nosubira mu minembwe hari irundu no sanga afata isuka nkajya muri maye yego no hinga kugira ngo bimfashe ariko no nahingisha ikindi kandi hari akato no kora experience nzoba nakuye hano muri Kenya ntabwo tujyanye ntabwo ducecetse ibyo tuzokora tuzobikora igihugu cagiza amahoro naho ko waruvuze ngo by'abatuwarizme yes igihe kizagera twubake documentation tuza twidocumente ahantu tuvuge ngo iteni rya nyakwigendera fande rukunda makanika ryari rimeze gute n'inkwebo yengiwe tuje kwisura mu masha iwabo aho akomoka bikurure n'abanyamahanga si twe gusa hari ukuntu waruvuze ngo mumetso wa Dawidi nta nubwo ari we wakagombye kutugirira akamaro ese Dawidi yatica Goliyati yaradutwaye kimwe arico yo wageze tabaraba ibi rero nibyo tugomba kujijuka tukavamwo ahubwo tukiga amateka y'iwacu tukiga amateka yo mu minembwe amateka yo yahara ku Kivumu mu Rugezi ubushize nari wonseka ko tuvugana n'umuntu arambira ati iriya ntambara yabereye kuri Goma abana bagiye kuzoza bayiga muri secondaire cyane mu mateka muri histoire
Irandi hiyongereye iyindi ntambara. Intambara yabaye mu Minembwe mu gitondo, iri uzumva baririmba ngo mu gitondo cya kare kare umaze kugenda ngo twigwanyeho Minembwe turayifata. Iriya ntambara ntabwo izibagirana, iriya mifureshi abasore bari ko bakuramo katanyama ntabwo yogarukira, ni ukuvuga ngo izoza yigwa nayo. Iyi ntambara yarayibereye mu Rwitsankoko, iriya yo twayise operation Kitona. Kitona niyo operation baza biga muri Kongo, niyo operation ya kabiri, ni intambara ya kabiri y'isi. Ni ukuvuga ngo iriya nayo ya Rwitsankoko kubera ibintu zahakorewe hariya mu Rwitsankoko ni ahantu njyewe nzi nageze ni mu dushigo gusa. Ni ukuvuga ngo intambara yahabereye yari isanzwe, iyo nayo izoza yigwa muri histoire. Ibyo rero nibyo uzoza wumva umuntu yavuye hano muri Kenya ngo yagiye kuvisita Rwitsankoko ngo arebe ngo bazavuga ngo amateka ngo intambara yabereye mu Rwitsankoko ngo agiye kureba mu histoire. Nahashika asanga abahashinzwe abari mu maofisi yari mu Rwitsankoko, abari mu mabiro, bamubwira ati kugira ngo ugere aho Jimmy uriya generale w'umunyinto Jimmy yaguye urishura amafaranga ameze gutya na gutya ugere aho bamutsinze. Kugira ngo ugere kumva ya Rukunda Makanika Michel urishura amafaranga angana gutya kugira ngo uwifotoreze kumva yiwe no gusoma history yiwe andi mafaranga. Iki gitabo history yiwe urayisoma n'amagambo ya nyuma asizavuze turakigurisha amafaranga angana gutyo. Nibyo biri uri mukubona turi mu kwishura $2,000 mu gihe Israel. Natwe hazagera turabona amahoro gusa mu karere, ariko ibyo tuzi ko neza igihe kizagera bikaba. Urakoze cyane ku mwanya mwiza waduhaye. Ikindi mbaza cyanyuma wenda dusoza, niki wabwira abanyamurenge batari mu gushigikirana hano, batari mu gushigikira ubwoko kandi ari byiza, ari itegeko buri muntu wese wenda iyo contribution kurwana, hari kurwana uburyo bwa finance, hari uburyo bw'amasasu, ariko n'amafaranga n'ubuzima buba bukeneye kugira ngo nabare bakomeze bagire ubuzima. Urakoze cyane. Ubu ngubu aho bigeze, umugani wa muririmbyi waririmbye ngo mu rugamba rugeze mu mahina. Ntabwo nyine ubwira undi muntu ngo tanga umusanzu. N'umuntu ubwite kiba hari ukuntu dusobanukiwe zino ntambara utandukanye. Niyo mpamvu tubwira undi muntu ngo tanga umusanzu, ubyiyumva maze uzawutanga, utabyiyumvamo. Ariko iciza nuko urose ubwira umuntu ngo tabara nyoko, tabara iso, tabara murumuna wawe. Icyo ni iteka. Murumuna wawe ari hariya muri Nyaruhinga karagwana, ikirato kimushanyukiyeho mu ntambara. Nimba naze nkubwire ngo ohereza murumuna wawe ikirato, shishoka. Ubaye nta mutima ukurimo wo kubikora, n'ubundi ntuzobikora. Rero bisoza bikora ababishaka, ababyumva nibo bazoza babikora. Utabyumva akazi yacu. Bafana bacu twari kuri CNTR TV. Dukore subscribe, share, comment, dukomeze dushigikirane amakuru y'umurenge, tuzatuyabagezaho ku gihe kandi tubatumikira badutumye. Share, comment, subscribe, nukuri turabibasabye kandi situza tubirengagiza, turanabashimira aho tugeze ni ku bwanyu. Tutabafite ntacyo twakwigezaho. Ngaho umunsi mwiza, Imana ikomeze bagirire neza. Murakoze cyane. Abadukurikiraga ni kuri CNTR Komosha kuko uri ku buhanga bw'ibyuma yarabivuze. Ni subscribe, na share, na like, na comment, gusa ntacyo bisabye, ni gukandaho gusa. Bishije ari ngombwa kuko nabyo ntituzobihatiraga abantu, ariko tuzi ko neza ibihumbi birenga 2 babikoze. Abanyamurenge tuzadushigikirana cyane. Imana ibaho umugisha.